Tugeze ku mwanya wo gusangira ijambo ry'Imana. Twakumva amashimwe menshi, kandi amashimwe akomoka mu kwizera ijambo ry'Imana. Mu bituma umuntu ananirwa mu rugendo ntakomeze nuko yibagirwa aho Imana amukuye. Hari umuntu wigeze ampugura arambwira ati nta muntu w'umuyobozi ushima Imana. Ati nushima ntabwo uzarenga urwego uriho. Ati nta muntu ushima ngo avuge utuntu twose ngo iyo yanyuze ngo gupagasanga inyundo. Ndamubwira nti ngo imbaraga zanjye ziri mu byo Imana yakoze. Ni ukuvuga ngo iyo nibutsa icyo Imana yakoze mpita mvuga ngo ibyo yakoze nizo mbaraga zanjye, n'ibiri imbere nabyo izabikora. Naho yo wigize umuntu w'igitangaza, kuko umuntu ashobora kubona ugenda akagira ngo niko wavutse. Buri Imana hari ikintu nyemeraho, cyangwa akavuge Yesu. Yesu mbere yuko aza mu isi yarakomeye. Bibiliya bivuga mu Bafilipi 2:5 yaravuze ngo nubwo yabanje kugira akamero nk'ak'Imana. Yesu yabanje kuba Imana mbere yo kuza inaha ngaha. Ageze uricisha bugufi, aca bugufi agera nyuma y'abandi bantu bose, arasuzugurwa kugeza igihe apfiriye, arangije arazuka ahabwa icyubahiro cyinshi. Ariko abantu mwese muri hano mufite amateka y'aho mwaciye atari na meza. Hari amateka y'ibyaha abantu banyuramo, hari n'amateka y'ubuzima abantu baciyemo, cyane hano iwacu muri Afurika. Iyo rero byihoreye, hari abantu bakubona ugenda bakagira ngo niko wahoze cyangwa niho uvuka. Hari n'abantu bashaka guhisha uko babayeho ngo tubemere, nyamara tunabizi, ukashaka kubihisha tuzi nuko byagenze kose. Dushima Imana rero kuko bashimye Imana. Abakoze ubukwe baje gushima ko Imana bakoreye ubukwe. Ntabwo Imana ikora ubukwe gusa, iranakomeza. Ntabwo Imana itangira ubukwe ngo irekeraho. Iyi Imana mwabonye ikora ubukwe, ngiye nakoreye ubukwe hano. Nta modoka yigeze inzana hano nkuko abandi bageni babigenza. Ni lifuti yanzanye hano nyihawe na mwarimu Odeta. Yarambwiye turagera ku rusengero gute? Nabwo ati wengezayo, ko nta handi bikureba wengezayo. Mwarimu Odeta ngeza hano n'imodoka y'umutware we. Uko natashe abari batashyuke bangije mu rugo. Ntumbaze ifoto y'ubukwe. Twari imigati tusizemo utunyama mwe imbere. Ariko ntabwo ngenda mu nzira ngo ubone icyapa cyuko ntigeze nifotoza cyangwa nari iyo migati isizemo utunyama imbere. Ni ingero ukwiye kubivuga. Nitwe dukwiye kubivuga kuko abantu bakubona ugenda bakagira ngo niko byari biri. Niyo mpamvu Imana yabwiye Abisirayeli ababwira ngo nimumara kurya mugahaga. Imana irabizi murashobora kurya ntahage. Bamwe muri twebwe hari igihe urya ukarya ibyo kurya ntuhage ntunasagure. Imana izi ko umuntu yaba mu buzima yarya ntahage. Yaravuze ngo numara kurya ugahaga, ukaba mu mazu utubatse, ukajya woga amazi avuye mu nkuta, ukarya imizabibu imaze kwira, uramenye utazibagirwa Uwiteka Imana mwabanye mu butayu. Imana izi aho yadukuye ikanahatwibutsa. Imana nayo aho yadukuye irahazi, ku buryo nayo ishatse kubigira ibanga, kandi nayo ubwayo ibivuga ngo nyabuneka nugera i Kanani ntuzanyibagirwe, kuko nunyibagirwa ntumvuge uzasubira iyo wavuye. Kutavuga iby'Imana yakoze ni ukwisabira gusubirayo. Noneho ikindi, iyo umuntu avuye mu byaha akabivuga aba avuze ko yabinesheje. Ariko iyo tutavuze ko twakijijwe tukagira ngo twavutse dukijijwe, ni ukuri Yesu arakiza. Narimo nshima Imana kubw'amashimwe yatambutse. No mu bukwe Imana ibana n'abantu, mugatangira mupfundikanya, muterateranya, bitemera bitavamo. Ariko ikintu kintangaza, ntibibuza Imana kuvugana nawe. Aho gukemura ibibazo irakubwira ngo ndi kumwe nawe, nzabana nawe, sinzagusiga, sinzaguhana, sinzagutererana, ikagumana nawe. Niyo mpamvu dukwiye kwishima. Haleluya! Umwanya watambutse rero ni umwanya wo kuvuga iby'inzi Imana yakoze. Imana ituye mu mashimwe. Haleluya! Kuba tutaziranye baje nyuma, nitwa Emmanuel Uwambaje, nkaba ndi umukristo wa hano. Niho nazanye recommandation yanjye 95. Nari mvuye mu cyaro nabaje kubisengera. Twebwe twazaga ino twasenze kugira ngo uzabone itike itatu, kugira ngo ubone itike ari kuvana Rusizi uza hano 800 uyakuye he? Saka ari umuntu wo gutangira. Mwe twegerane tazi ugiye kavuga ngo nzabana nawe, ndaza ncumbika hano haruguru y'urusengero, nje gupagasa ntazi aho njya gupagasa. Mbyukira mu gitondo hano buri akeye mbanikanye amaza nsenge mune kujya gupagasa. Turaziranye namwe rero, ndimo mbwira abashyitsi. Mwarimu Koreta turaziranye, aranzi, twarabanye, aranzi n'abandi benshi. Hari principe, hari ibintu niyemeje gukora ndi umusore. Navuze ibintu bitatu ngo bigomba kuyobora ubuzima bwanjye. Icya mbere ni ukutiteranya n'Imana. Kutagira gute? Kutiteranya n'iki? N'Imana. Ubu ngubu nta muntu wanzanira amafaranga ngo yatereke imbere yanjye, nta mwanya wampa, nta rwego wangezaho, nta modoka wampa, nta nzu wampa, nta kintu wanyita ngo untandukanye n'iki? N'Imana. Haba n'urupfu rwantandukanya na Yesu ko nakomerezayo. Iyo niyo ntego ya mbere. Nta position, nta mafaranga, ntiwashukashuka, ntiwambeshya, ntiwajyana ahantu na hamwe wanjyana. Imana twarafatanyije, tumaranye igihe kinini, dufitanye gahunda. Mfitanye gahunda na Yesu, mfite umushinga w'ubukwe butari bwaba bwo kuzabona Yesu agarutse. Niyo mpamvu ntawaza kwivanga mu rukundo rwanjye na Kristo. Icyo ni kimwe navuze nkigera muri uyu mujyi, kugira ngo ushobore kubamo nuko Imana tubana karamata. Icya kabiri ni ugukora, gukunda gukora, gukoresha amaboko yanjye kugira ngo mbashe kubona umugati insenge, ariko nanapagasi. Muzero ko nakoze ahantu henshi n'ahangaha ngenda mbubakira amazu, murabizi twarabanye. Icya gatatu ngomba gukora ni uko ngomba guhamya ibyo nemera. Ibintu nemera ntabwo binteye isoni zo kubivuga. Nta muntu n'umwe waza nkambwire ngo ibyo ntibivugwa, ipfa kuba ari uko bihesha Imana iki? Icyubahiro. Ngasenga rero, ngasenga Imana, Imana ibindindiramo. Ndimo mbwira abashyitsi, nyobora urubyiruko rw'ahangaha. Nyuma y'uko Papa Sara yaramaze gushaka, uyimaze gushima, nanjye mpita nkomerezaho nyobora urubyiruko. Hari uwitwa Dina nahise musimbura, turakorana na Kabera Simoni, muramuzi, turabana mu rubyiruko. Igihe kiragera ngirwa ubuntu kuba umudiyakoni wa hano, mba umwarimu w'itorero. Umwarimu ukennye, ariko nabaye umwarimu ukennye, uhembwa 20, wishyura inzu ya 20, inzu nkodeshwa ni 20, nawe mpembwa ni 20, kuyemo ni 10. Ubundi agakaye kanjye karimo intoryi n'inyanya n'ubutunguru n'ubutoya, hano kwa Ntwari aho nabaga ngiye kugura utuntu. Ariko ikambwira ati ariko ndi kumwe nawe, ndetse kutinda ikambwira ati wowe gusa ndi kumwe nawe kandi nkuza amazina yose. Nabaye muri itorero rero, mpabwa inshingano z'ubupasiteri mu buryo butunguranye. Imana ingirira icyizere, irantoranya mu mukuru w'itorero. Abo twabanye muri urusengero sinzi ko benshi bakibaho, bamwe baratashye. Abo twakoranye ba Mugemanyi, ba Nkanika, ba Rugomeza, ba Rishari, twabanye n'abantu benshi. Ingi Imana ikomeza kunkomeraho. Mva hano njya Gatsata, nabonye afane ndakebuka, twarabanye, njya Nyarugenge Kamashashi, hanyuma iza kunjyana kwiga. Mperukano ro ndi umunyeshuri, mwibuka ko mperukano ngiye kubabwira ko ngiye ku ishuri, kuko nubwo ndi gukora umurimo w'Imana hariya i Rubavu, ariko mu rugo ahantu mvuka, ahantu nakoreye Imana ni hano i Remera. Ndi umunyaremera, abana banjye nabaha n'umudamu, ni naho nanubatse, niho inzu yanjye ituye, ndi umunyaremera. Ndashima Imana rero ko yongeye kumpa akanya ko rukani iwacu i Remera. Ndashima Imana kandi bwa Pastor Gatanazi, nawe arabizi n'Imana irabizi. Iyo mureba ndishima, iyo ndiye Pastor Gatanazi ndishima. Ikinshimisha ni igiki? Nuko Imana mumpereyeho umugisha. Ngeze i Nyarugenge yamfashije gukora nibaturi, ntabwo nari muzi, narabajije ngo mwampaye umuntu ufasha gukora nibaturi, bati hari umuntu warererewe muri Campus pour Christ, ndamuhamagara amfasha umurimo. Nsabye inama nyobozi ngo bemere abe umudiyakoni, barambwira ngo ntabwo bamuzi, ngo nibwo akiza. Ndabwira bihurere, Imana irakuzi, nubwo abantu batakuzi, Imana muraziranye kuva kera. Tubanira i Nyarugenge, baza gushaka abapasiteri bahabwa inshingano bikorera ahandi. Yari auditeri, yakoraga ibintu byo yakoreraga amakampani, ari umuditeri. Ndamuhamagara turamubaza waba pasiteri, ati cyane Imana yabimbwiye. Araza rero abo mushumba, abapasiteri turakorana. Namubwiye ntumva rero Pasiteri Gatanazi, maze imyaka myinshi muri uwo murimo, wowe ni kukiza, ngiye mazemo nyinshi, narakubiswe nabe n'ibibazo hasi hejuru, mubwira ibintu byankomeje muri iyi nzira. Ndamubwira nti ariko uziringira Imana ntukiringira abantu. Nkamwereka abantu b'abanyabyaha bakomeye, nta bose uri kubona bakomeye, dufite abanyabyaha bakomeye babyemeraho, bavuga bati turakomeye ntawadukoraho. Ntibariya bose uzabashaka kubabure, no kubasuhuza kiba ari ikibazo. Ngira ngo nawe warababonye ntibamenye n'irengero ryabo. Abanyabyaha rero ntibakagutera ubwoba. Umunyabyaha ntagutera ubwoba, uko yaba yitwa n'amazina ye n'urwego ariho. Umunyabyaha ni umunyabyaha, niyo baba ari benshi, niyo baba bakomeye. Imana igira igihe rero amufata. Ngiye ku ishuri asigarana itorero, ngiye kumva numva amakuru ngo bamuzanye i Remera. Kwa naje hano rero nje gusura murumuna wanjye. Kandi nkabanje kumusura iwacu. Ubwo rero muzamufate neza, azi gusenga arabizi, azabafasha. By'umwihariko Pascal twarabanye mu ivugabutumwa, umushumba Pascal ni mwamwumvise, nawe ni umunyaremera, abantu bakoreye Imana ba mu rusengero, abadakorera hano hari ibyo tuziranyeho, muzi twubaka urusengero, muzi dutangiriye inyubako, none murabona ko muyirangije. Nubwo muri kwishima cyane rero ko rurangiye, igihe kizagera muyisenye mubaka indi. Muzi impamvu muzayisenya? Murabona stade izamutse hano, iyi ngiyi hano stade ebyiri ziri kumwe namwe, murabona amazu ari kuzamuka iruhande rwanyu, murabona imodoka muri kugura, murebe imodoka nuko bamwe mwaje mu modoka muri nka batanu, murebe mwese mazanye imodoka zajya kwandi. Kizagera rero urusengero murukureho, mukore parikingi munsi uhereye ku butaka, mwubake hindi stade, namwe muzamuke stade yindi, namwe mwubake stade y'abarokore, muzubake stade. Mu bintu Imana ifite byoroshye ni amafaranga, izabaha amafaranga akamugakureho, muzane katerepirare mujugunye, muzamure indi nyubako, stade izamuke. Niba Yesu atinzogaruka kazaba gatoya kano gasengero. Amen. Imana izabikora. Ndashima Yesu rero ko ngarutse hano kubasura. Mushumba Eric twarabanye, twarasangiye ubugari tujya Bugarama, urabyibuka. Buriya twararuhanye, Eric twararuhanye mu gifundi, yajyaga aza kunsura iwacu akiri mutoya ataranashaka, arabizi. Dufite amateka menshi rero, ibyo nibyo bidukomeza. Korali rero abahetsi muri aho, ba babyeyi bagiye hehe, baba mama bari hehe? Ntaba barakuze, nabonye umwe gusa, ariko banza bicaye ahantu bari kubasengera. Nabonye Rayono muri aho, Marigo mumeze mute? Nabonye benshi barakuze, ariko Imana nibishimirwe. Reka rero ne gutinda, nababwiye ko nari ku ishuri, na kubera ibikomere byo kutiga, maze kumva Imana tubanye neza, naribwiye ntari kubu nubwo nshaje ubu ndiwamba kwiga nkiga nkuko nari bwige kera, iyo nza kugira abyeyi bangana ku ishuri, nkaba nanjye nagiye muri interna nk'abandi bana, nanjye nkafata ivarize nkajya ku ishuri koko. Imana wabimpaye nubwo ndi mukuru, Imana ati ndabikwemereye. Ngira Imana rero, abana b'abakire bose ntibiga mu Rwanda, bajya Canada, bajya Amerika, bajya Australia. None nawe uri umukire, nanjye rero njyana aho abana b'abakire bajya. Nabibwiye Yesu, abana b'abakire n'abakire ntabwo biga ahantu hamwe. Ab'abakene biga mu mashuri asanzwe, ariko abakire biga muri Green Hills hano hakurya, muri akademi zihe, kore zira z'Abafaransa, kore Belgique n'ibiki. Ndavuga nti mu mahanga ukanjyanayo. Uri papa, isi yose niyo uzagende ku ishuri. Ndagenda rero wese ko ni kubivuga washaka ishuri, njya kuri internet, ngiye kuri internet, njya kuri Google nshaka ishuri. Ndavuga ndashaka ishuri ryo muri interna, aho niga mba mu kigo, abazungu bagateka, nkabona baratetse, barampamagaye batirahiye. Abazungu bagateka bakampamagara ati ngwino birahiye. Ishuri rero ndarishatse, maze kurishaka ndaribona, maze kuribona ngira ngo nzabona bourse. Nge niko narinzi. Sara yavuze ngo yashimye Imana. Sara arabizi, twahuriye ahantu ari kurira iby'amashuri byanze. Nabaga nti Sara rira makeya, sinzi yaravuye mu yirindwi. Sinakubwiye nti inyuma y'ibi hari ibintu bisobanutse. None nturi gushima ko burya nubwo bitinda, buriya Sara yahuye n'ibintu ashinye Imana gusa mugira ngo nuko byabaye, ukuntu byagenze, abandi bakamusiga, ariko nyine bicaho hose, ariko Imana ikabikora. Mbwira Yesu ngo isi yose ni yawe, Canada ni yawe, Amerika ni yawe, Uburayi ni ubwawe, Australia, kuki ntajya kwiga abana bakire biga? Kuri papa mbona ishuri bararimba, barimba rero ngira ngo barampa buruse. Ndishima, nabanza ndabyina mu cyumba, bonye bampaye kwiga. Babwiye nti nzaza ryari, batabanza wishyure. Ni ngwiki? Gwishyura se nabyo birimo, kwishyura nabyo birimo. Baturabanza wishyure miliyoni 10 z'umwaka wa mbere, kandi ngomba kwishyura miliyoni 30 kugira ngo ndangize kwiga. Ndagenda ndavuga se ibi bintu aba bazungu sinabazi, n'amafaranga ntayo ngira. Ndavuga mfite miliyoni 30 ntaho najya, mva 30 nyafite ntaho najya, mva naguramo ikibanza, nkaguramo akamodoka, nkaryayo ngayo, kazigira mu ijuru. Nyabahera iki? Nibwo rero mpamagaye papa Biri, namuberetse, ndamumenyesha pare wanjye, ndamubwira nti ko mbonye ishuri ngira gute? Agira kwizera kwinshi, arambwira tubonye ishuri, ati wowe wizere bemerere kuzaza. Byajuru rero y'Amana yacu, amafaranga irayegeranya mu cyumweru kimwe, 10 ruruzura, ndazishura, njya ku ishuri, njya kwiga, njya ku ishuri. Itorero rimpa recommandation, bankorera valise nk'abana batoya bajya kuko nyine nabishakaga, baramperekeza n'akavalize karimo utwenda n'amakaye. Ndagenda ngeze Kanombe ndurira indege, directeur arambwira ngo nugera i Bruxelles mu Bubiligi ngo uzasanga mfite icyapa cyanditseho Wambaje Emmanuel. Ndagenda ngeze i Bruxelles nsanga arahagaze na costume arindiriye umuntu w'umuturage wagiye gupagasa avuye iwabo. Ngiye kubona mbona arahagaze aranyakiriye, arantwara. Papa birabyibuka, arantwara ashyira valise mu modoka anjyana ku ishuri, ampa imfunguzo, ngiye inzu yawe uzabamo, ngiye aho uzajya unywera icyayi, anzengurutse ahantu hose. Maze kubona agenda akinga ndyama hasi, ndavuga nti nkanjye ndindi umuntu uvuka mu cyaro inzara zarashizemo kubera kujya gupagasa, none ijuru rigeze aho rimba kujya kwiga. Ngeze ku ishuri nshima Imana. Imana ikora ibirenze by'umuntu yabasha gusengera. Imana uretse n'ibyo kandi n'ubugingo buracyahari. Ndashima Imana rero ko yabanye nanjye ku ishuri, ikampa famille bamfasha mu bintu byose, nababeretse abaje kare, kabangira ngo mabwire ngo yushimye Imana ubuyisabye. Hari ibyo bita ni uburyo gusaba Imana mu kinyabupfura no kwishima. Nyine abantu bigeze bambwira ngo ntukajye ushima Imana ko waje gupagasa. Hari n'abagiye babwira madamu ati madamu rero umugabo uzajya umubwira ntakajya ashima Imana biriya bintu. Hari urwego umuntu ageraho ntashime iyo yavuye. Mbwira madamu nti iyo ntarya ibyo nariye ntubumbona, wowe urambona ameze gutyo ukagira ngo bari kugushuka abo ngabo, warakubwira ngo singashime. Imana iransanga irambira ngo mwana wanjye ngo yushima biranezeza. He n'abandi bantu ukomeza benshi kandi nzagukorera n'ibirenze iby'abantu batekereza. Mbagaze hano shima Imana rero ko ari Imana ivuga bigasohoza, irabisohoza. Ejo bundi rero nicaye ku ishuri nibwo Imana yambwiye ngo manuka ujye kunkorera. Muri itorero rya ADEPR mwumva ibintu byinshi, njye arashaka kuhatangariza ku mugaragaro ko njyewe ndi gukorera Imana. Imana yambwiye ngo ninjye kuyikorera, njyewe ndimo ijuru ryambwiye ngo ningende, kandi kubera ko ijuru ryambwiye ngo ningende, mbese ndashyigikiwe n'ijuru ku buryo ntabwo numva ibitero n'imiyaga. Ngenzi icyo Imana yavuganye nanjye. Umuntu wa undi muzi kwa kundi munzi kose, ubundi umwanya ndiho nkoramo sinagombye ko nkukoramo iyo biza kuba ari abantu. Ntabwo nzi diplomasi. Diplomasi murayizi, ni wa muntu uzi kuvuga aca ku ruhande, hari ibyo bita demagogie, amagambo atakuri ku mutima. Ngewe sindya iminwa, kareka nge ntabwo ndya iminwa, ntawe nshimira, nta muntu nshimira ngo warakoze ngo kunterekamo, ntawe. Niba harazongera bijyane, wabimpaye azabijyane, ntawe nshimira, nta n'umwe. Ndashimira Imana yo mu ijuru ya yindi yabonye ukondi, irambwira ngo nawe uri umwana w'Aburahamu ngwino. Ndayibwira nti komeza kwishyura minervare yanjye kandi nishyura amafaranga menshi, maze igihembwe nishyuye, maze utanga itike y'indege, manuke gukora iki? Irambwira ngo ngwino ndagushaka. Barampamagara, ngiye kubona mbona nibonye ku Gisenyi mu Rubavu, mbona bampaye abakristu benshi, bampaye uturere tuni, bampaye bita Ngororero, bampaye Nyabihu, Rutsiro na Rubavu. Mbona bampaye abakozi baruta mwebwe mwese mwicaye hano. Imana yampaye abakozi 670, abapasiteri n'abavugabutumwa, imisengero 540, impa abakristu 80,000. Imana irambwira ati ngaho ugende uvuge Yesu. Mukinezeza muri byose rero, Imana yampaye ahantu mvuga ubutumwa ntagombye kubisaba. Najya kuvuga ubutumwa ngasabiriza, mwambaye akanya, uzabaza uw'akarere, ujya kubaza umushumba w'ururembo, azabaza kwandikire. None nta muntu nsaba kujya kuvuga ubutumwa, reka reka reka, ntawe mbisaba, ntawe mbisaba. Imana yampaye umurima munini wo kubamo ubutumwa bwiza. Nabwiye abo bashumba barambwira nti gahunda ni ijuru, gahunda ni ijuru, mureke twigire mu ijuru, ibindi mubyihorere, mureke amatiku n'amagambo twikomereze, ko Yesu agiye gutwara itorero rizazamuka. Ndashima Yesu yo kuyanyagura imbago zivuga butumwa. Ubundi ngenda umuvuga butumwa, najyaga mvuga ubutumwa mbisabirije, none Yesu yabimpereye ubuntu, ntawe mbanza kubisaba. Iyo mbwiye umwe ngo ejo nzaza, aravuga ati Imana ishimwe, ntawe mbisaba, nta n'uwo mbinyuzaho. No kuza hano nyine hano ntibabinyima. Ninde se wabinyima hano? Mushumba Gatanazi wakwanga se? Wabigenza ute se? Uretse nukuza, nta mahitamo afite uretse kumbwira ngo uzaze. Ibyo si binini ubwo, ibyo nabisuzugura. Uzi kugira ngo Imana iguhe ijambo, iguha abantu ubwira Yesu, kandi babwira amagambo y'ubugingo abahembura. Nshimiye imbere yanyu ko Uwiteka yanyaguriye imbago zivuga butumwa, ikampa abantu mbwira kandi bakanantega amatwi. Hari kubwira abantu badashaka gukumva, abo mbana nabo nta mahitamo bafite, barabyumva nyine, bagira gute se? Ntiyasohoka ngicaye aho ngaho, arabyumva bishaka atabishaka. Mubwira Yesu ku ngufu akamwumva. Yesu yabigira gute? Imana yampaye ijambo ryo kubwira abantu ngo Yesu azagaruka. Yesu nashimwe rero. Ntabwo naje kubasetsa rero, naje kubabwira ko gushima nizo mbaraga zacu. Iyo ushimye aho Imana yakuvanye, uba wongeye kuyisaba ngo izongere ikore n'iki n'ibindi. Kandi Imana igifashwa, Imana ijya yishima ikanezerwa ikitanga. Hari igihe Imana uyiririmbira ukayivuga ukayisenga ikavuga tumva uko mvuganye nawe, ati nje nonaha. Imana ijya inezerwa igakorwaho. Niyo mpamvu mbabwira ngo mujye mukunda Imana yanyu. Uyu mwanya rero, mu mwanya bampaye, wavuga ati uyu mwanya maze kuki atarasoma ijambo ry'Imana? Nubwo bwari ubutumwa nababwiraga, Imana niyo kwizerwa. Yandyama ngasinzira rero, ndyama ngasinzira. Hari ijambo bita mu Cyongereza, hari ijambo bita provider. Imana ni provider wanjye, niyo ndeberera. Sinjya mbwira Imana ngo ubwo nkunda ndamahoro, ko imbabazi zawe nyinshi ndamahoro, naho ndiho naho napfa siho nkundwa nawe. Kumbwira ngo hari ibiki ntibindeba, icyo nzi kimwe nuko ni mu biganza bya papa. Ndyama ngasinzira, ngira amahoro menshi mu mutima, kubera ko ibyo ndimo sinabisabye, ntawe nabyatse, ntawe mbishimira, ntabyo naguze. Kubw'iyo mpamvu ushima Yesu. Amen. Ijambo Imana yambaye kubabwira ni ijambo rivuga ku muyaga. Nshaka kubigisha ibijyanye n'umuyaga. Umuyaga ni ikintu muzi, umuyaga wo mu nyanja. Reka nsome muri Mariko ibice 4, nsome ku makuru, tuvuge ku makuru yabayeho, ni ibintu byabaye ahantu havuga ngo Yesu aturisha umuraba, inkubi y'umuyaga mu nyanja. Ni mu bice 4, 3 na 5 muri Mariko, umurongo 3 na 5 ndageza ku murongo wa 41. Ndashaka kuvuga ku bijyanye n'umuyaga, n'inkubi y'umuyaga, ibintu byose bivuza induru, ibisamira, ibyo byose bikagusanga ahantu ntacyo wabikoraho. Ndashaka kubabwira imbaraga za Yesu, ko Yesu acyaha umuraba n'umuyaga bigaceceka. Iri torero turimo rifite nyiraryo, yavuze rimwe biremera. Kasome ijambo ry'Imana. Haranditse ngo kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya aho mwaca akarongo, twambuke tujye hakurya. Muzi ko hari ahantu turi kujya, nubwo tumeze gutya tuzataha hakurya ya Yorodani. Hakurya ya Yorodani hari ahantu heza, hari ahantu heza turimo tugenda natwe, twambuke tujye hakurya. Ngo basiga abantu, ni gusoma muri Mariko ibice 4, 3 na 6, basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bugeza aho bwenda kurengerwa. Yarasinziriye aryamye ibwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati mwigisha, tubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati niki kibateye ubwoba? Ntimurizera? Baratinya cyane, baravugana bati mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bigira gute? Yesu ashimwe korara abahetse. Dufite utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira. Ibyo mubijyane, mubitahane. Umuyaga n'inyanja n'umuyaba n'umuraba dufite, turi kumwe n'ubibwira ngo ceceka bigace ceka. Muri ADEPR muri iyi minsi harimo umuraba ugira gutya, muri byavuze ngo katujyana hino katugarura hirya, ariko umunsi umwe hari igihe muzumva ijwi rivuga ngo ceceka, mujye kumva ibintu byose byo muri ADEPR biracecetse nkaho bitabayeho. Abantu bose akitwa aba ADEPR. Ubu kuba umwa ADEPR mugenda mwububa mwumva bateye isoni kubera umuraba n'umuyaga birimo, ariko ntago harimo umuraba gusa, harimo n'umuyaga, harimo n'ubibwira ngo ceceka. Turamufite. Hari ikintu abantu bajya bibaza, ubwato Yesu arimo umuyaga ubugeramo, urugo Yesu arimo urugo rwawe umuyaga wagera mu rugo rw'umuntu w'umurokore. Korari Yesu abamo yabamo umuraba, umuntu w'Imana uvugana nayo niwe yahora n'umuraba. Igisubizo ni yego. Ntabwo umuraba uri iwawe Usobanura ko Imana idahari. Iyo abantu babonye umuraba n'umuyaga byisukasuka iwawe, umwanzuro baravuga ngo nta Mana ihari. Kandi Satani ikintu akunda ni ukubabwira ngo niba hari ibyago n'amakuba bije ngo nta Mana ihari. Reka mbabwire, umuntu ashobora kugira ibibazo n'ingorane n'akaga n'amakuba kandi Imana ihari. Bamwe bagaca urubanza bati ni ibyaha byinshi, ntajya asenga, ntajya yiriza. Hari n'abatanga icyacumi bavuga ati njye utanga icyacumi cyinshi mpagarika umuraba. Ushobora gutanga icyacumi cyose cyuzuye, umuraba ukaza mu byo ukora, ukaza mu byo urimo. Ariko ikintu kinezeza muri byose, ikibazo si umuraba, si n'umuyaga, ahubwo ni ukwibaza ngo ubu bwato ndimo Yesu aburimo. Ubanza ugire garanti, icyizere, ibintu byose uzajyamo ukamenya ko Yesu abirimo. Ujye ubwira ibintu byose uti wa muraba we, wa muyaga we, nubwo ari ukuri kwigira, ariko usumba byose, utegeka bikaba, arahari. Kumenya ko Yesu ahari niyo garanti. Subiremo, garanti si uko utagira ibibazo, si uko utagira ingorane, si itorero rituje. Aho kugira ngo mbe mu itorero rituje ririmo Satani, naba mu itorero ririmo umuraba, ririmo Yesu. Aho kugira ngo mbe mu itorero rituzi, kandi murayazi amadini atajya avugwa ku maradiyo no ku mateleviziyo, abenshi babonye umuraba uje barirukanga. Naba mu itorero ririmo umuraba, ariko nkapfa kugira icyizere ko nyiraryo agize gute arimo. Hari igihe tugira ibibazo bakavuga bati mujye mubanza kumenya ko Yesu ahari. Nimumenya ko Yesu ahari, mujye mumenya, iyo niyo garanti. Garanti ntabwo ari kutagira ibibazo n'ingorane. Birivuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni bingahe? Imukiza ni bingahe? Ni umfasha mu bintu byose bikomeye, Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose ni kwa yizi, ahindura iyo mibabaro ngwanezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho, Imana ishimwe cyane. Amen. Yesu aravuga ngo tujye mu bwato. Yesu nawe ajyamo. Yesu agiye mu bwato, ajya ahantu bita ibwerekeza, iyo bugana, aryama imbere. Ageze mu bwato, mu gihe ngo bakigenda, hari bwije nimugoroba, ngo uwo mwanya Yesu amera ate? Ngo yameze gute? Ese buriya yari asinziriye? Ntiyaryama twashira, ntaryama, ntajyahunikira, yiyemeje umutima mfite ibyiringiro. Amen. Tizemera kw'ibirenge byawe bitega, ikurinda ntabwihunikira, ntisinzira. Imana irinda Abisirayeli, ihora riri maso ntisinzira. Imana irinda Abisirayeli, ihora riri maso ntisinzira. Mana nduburira amaso yanjye ku misozi, mbegutabarwa kwanjye kwava he mubimbwire. Uwiteka niho guturu, kumana yaremye ijuru ni Kuwiteka niho guturu, Mana kuma na yaremye ijuru. Amen. Urugo Yesu abamo rushobora kuba mu muraba, business Yesu abamo ishobora kuba mu muraba. Ikibazo si ibibazo, ikibazo ni ukumenya ko nyir'ubwite nawe ahari. Bamwe muri mwe mufite ibibazo, munibaza niba n'Imana mwavuganye, hari n'abibaza niba ariyo mwavuganye, ariko uzajya umenya, ujye ubabwira ngo nubwo bimeze gutyo nyir'ubwite arahari. Bagiye mu bwato rero, ngo basiga n'andi mato, ngo bajya mu bwato, ngo Yesu ageze mu bwato ngo arasinzira, ariko Bibiliya yavuze, ariko hirya indirimbo atubwiye ngo ntajya aryama, ntajya ahunikira. Maze ikitwa umuraba rero mu bwato, hari abana bo kwa Claude bansuye, Claude n'umushumba w'Inamiri baransuye ejo bundi ku Gisenyi, ni abana b'i Buruseli, bahageze bashaka kujya ku mazi, nturanye n'ikiyaga cya Kivu, noneho bajya ku mazi bishimye cyane. Bageze mu bwato hagati, ubwato umurabo basangamo, ubajyana hino ubajyana hirya, babwira nyir'ubwato atirekeraho aho twajya guhareke tutaye. Ariko bari bambaye protection, bari bambaye akantu gatuma batarohama. Ntabwo tuzarohama. Bana b'Imana ntimugire ubwoba, kuri Yorodani umusare ni Yesu. Baza kuva mu bwato barataha batekwe dushize, ariko babanje kubambika protection kugira ngo bataza kumanuka. Yesu rero ajya mu bwato arasinzira, maze gusinzira hatera ibintu, ariko Yesu n'umuhanga arisinziriza ngo arebe uko bifata. Hari Yesu ujya yisinziriza ukibaza niba hari cyangwa adahari, akagona bikomeye agasinzira ukumva ari kandi ari kugira gutyo wowe wenda gupfa. Noneho Yesu ari gusinzira rero, iyo yisinzirije gutyo arimo agona kandi yagomba gukemura ikibazo, akenshi twirwanaho. Umuyaga winjira mu bwato, amazi yinjiramo ngo bwenda kurengerwa. Noneho bwenze kurengerwa baravuga bati twe kurushya Yesu, ibi bintu biramurenze, nta kwirirwa tumuhamagara, twirwaneho. Babaza ukuntu babigenza rero, bafata amazi bayakura mu bwato ngo bayakure mu bwato, ubwato bworoherwe. Birwanaho, byararangiye se. Nigeze mbwira abantu muri ADEPR, kuva tutarahamagara nyiri torero ngo akore mu uyu muraba, tukiringira abantu, niyo gutegereza kuzashiramo kugeza igihe abakristo muri ADEPR bazavana amaso ku bantu bakavuga atari ko nyiri ubwato wamuhamagara. Babanje kwirwanaho bakuramo amazi. Hari igihe umuntu ajya igihe agahamagara bene wabo, ugahamagara bene wanyu, ba oncle, ba tante, ugahamagara wamara kubona birarangiye batakikwitabye, ukagarukira Yesu utari ko Yesu mbabarira natinze kuza, ati nari nabaje gushaka tante wanjye, ati ari oncle, ati hari afande, atari ministre tuziranye. Ayiwe, hari ibyo batashobora, hari ibintu bagira gute batashobora, nabo hari ibyabananiye. Ushobora byose ari kumwe natwe. Mujye mumubwira bitarakomera, bitaraba nabi, amazi atararenga ihumbi. Bamukanguye rero, dore ukuntu Yesu namukunze, yabaye nkaho atarahari, aba nkaho atarabizi, asa nkaho mbese akanguka ati yako Yesu we ntubyitayeho. Ntabwo babwiye Yesu ngo akanguke ngo abakize ikibazo, bamubwiye ngo akanguke yoge arebe nawe ko yakira. Bamubwiye ati ariko Yesu wowe uri musinzira, ntuzi ko twakurwanyeho ngo uryame, none ukomeje kuryama, kanguka turebe ko twakoga. Yesu akangutse, akanguka atiruka, adakutse umutima, abisuzuguye byose, atihuta cyane. Ati niki bana banjye, ati ntukibona se uri kubaza iki? Urimo baza ibiki? Mwabaye iki ko muvuze akamba? Ati se wowe uri mu biki kubona byakomeye? Yesu aravuga ati ni ibiki byababayeho? Ati amazi yinjiye mu bwato, muraba ni mwinshi, ishuheri tugiye gushira. Nkawe yakababaje ati se niba mugiye gushira nanjye ndapfana namwe, ubwato muratekereza ko turohamana? Nyine turarohamana, ari mwe murarohama nanjye ndohame. Kuki mwavuze akama kandi mubona mpari? Twumvaga ko nawe utabishobora. Hari igihe ubona Imana itabishobora, ukabona byakurenze, ukabata Imana ndakubabariye. Muri jenoside hari umuntu wigeze wihisha ahantu, yisha ahantu bamwirukanseho muri jenoside, bare ntanga urwo rugero. Imana yamubwiye ngo nzakurinda. Umuntu aragenda ajya kwihisha, arihisha, baramushaka baramubura, yumva agiye gupfa n'inzara. Aravuga ati mbo aba bantu bari kunshaka, nanjye ngiye gupfa n'inzara, reka mbishyire ne kwiyahura. Arizanye ajya kuri bariyeri, aravuga ati nzi ko muri kunshaka, none ndaje ngo mbaruhure mutahe. Bati Atugura umuzimu uvuye, uwo muntu aracyariho, baramuretse. Yari yabwiye Imana ati ndakwabariye nawe ntabyo washobora, ariko ni ukuri Imana irabishobora. Hari igihe mubabarira Imana mukayigirira impuhwe ngo muyigirire imba, njyewe sinyangirira Imana impuhwe, ndayibwira ngo birashoboka, ndayibwira ngo birashoboka. Nigeze njya mu Buholandi ngiye mu ivugabutumwa ndi kumwe na madamu wanjye, tuhageze ibyuma birahagarara gutya. Hari nijoro ngiye gusura umuntu mu ivugabutumwa, ibyuma bihagarara mu nzira. Twari dufite imodoka yo mu Bubiligi kandi tugomba kwinjira mu Buholandi, ibyuma birahagarara, bariyeri zo mu muhanda zirazamuka. Ntabwo ari bariyeri itambitse, ni ibyuma byazamutse. Nyoberwa icyo gukora, mbwira madamu nti rero ubu karabaye, aho tujya batubuze, inzira ni iyi. Hanyuma tubona imodoka y'Umuholandi iratambutse, mbwira umushoferi nti yomeke, arayomeka, twinjiramo imbere. Tugeze imbere dusanga n'ibyuma byamenye ko twaciye hano, nabyo birazamuka. Gusubira inyuma dusubirayo dusanga nabyo byazamutse, iby'imbere byazamutse, inyuma byazamutse, keretse tuyikoreye ku mutwe. Nta shwa twari dufite, keretse tuyikoreye. Noneho ndavuga se ubu mpamagara abapolisi, nabona abapolisi bari aho tababwiye tuti twagize ikibazo, imodoka yacu yafashwe n'ibyuma. Aratubaza iraguruka, yatwaje iraguruka, ubundi yageze ahite, ubundi urinda uvuga ngo imodoka yanyu yageze aho irafatwa, yageze ahite. Ni gusobanura ntiwabona ibyo usobanura. Mbwira Imana nti Mana rero kamubwire, nakoze amanyanga ndomeka imodoka y'abandi, none tugeze imbere haradufungiranye, baza umpe imbabazi, nurangiza nkoresha bwa butware wampaye. Ndavuga nti ibi bintu birumva nubwo bihagaze nk'ibibeto, ibinyagwa birumva. Mbwira madamu nti ibinyagwa ngiye kubibwira kandi njyaga ibi bintu birumva, ibi bintu bijya byumva. Yesu abwiye igiti kirumva, kiruma gihereye mu mababi, yariko yaraguye bayibwiye. Mbwira ibyuma nti wabyumawe, uzi neza ko ngiye n'umushyitsi wa hano, none dore uhagaze mu muhanda, imodoka twazanye nawe ararambiwe, ndagutegetse ibwirize manuka. Byaramanutse, biramanuka. Nza kumenya ko rero tugendana n'Imana no mu ngorane. Noneho rero muri uwo muyaga twavugaga, Yesu akangutse abwira umuraba, ntabwo yabwiye ibi, baravuganye. Yesu yavuganye ibi byose mubona, Yesu avugana nabyo, avuga ati muraba, muraba ushinga amatwi, kuko kwari ukuvugana. Yabwiye umuraba ati muraba we, uzi ko ari njye wakuremye, w'amazi we, uzi ko tuziranye, ndakubwiye ngo ceceka, vana akamaho ngaho. Amazi ati nyakubahwa, sinongera wongera kumva nsakuza, ceceka rero. Umuraba uti ce, umuyaga ati ce, amazi ati ce, babona byose biratuje. Baravuga ngo mbega uyu ni muntu ki utuma umuraba n'umuyaga bimwumvira. Uwo mugabo rero ndi kubabwira niwe nyiri itorero. Iri torero rya ADEPR mubona rimeze gutya, rizabamwo amahoro, rizuzura umwuka wera, abantu bazatangazwa n'ibyo Imana izarikoramo. Uyu mugabo agiye guhaguruka abwira amagambo n'ibinyamakuru ngo ceceka, muzatangara ibyo Imana izakora mu Rwanda ikoresheje iri torero. Ubwo Yesu turi kumwe rero ntimugire ubwoba, ubwo butumwa Imana yampaye komera, nawe Yesu ari kumwe nawe ntugire ubwoba. Ikintu cyantangaje rero nenda gusoza, uzi ko ngo bageze hakurya, nubona umwanya wo gusoma uzasoma mu bice 5 muri Luka, ngo Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Bageze hakurya ngo baza kubona ngo umuntu hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abamagadalene, ngo yomotse, ngo uwo mwanya ngo umuntu utewe na dayimoni ngo ava mu mva, ngo aramusanganira. Ngo yabaga mu mva, nta wari ukibasha kubona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu, kuko ngo akenshi bamuheshaga ingoyi mu maguru n'iminyururu n'amaboko, maze ingoyi akazicagagura n'iminyururu akayicagagura, ntihagire umuntu n'umwe ubasha kumuboha. Iteka ryose ku manywa na nijoro yahoraga mu mva no ku misozi asakurizayo akikebesha amabuye. Abonye Yesu akiri kure, ngo arirukanka aramupfukamira ati n'ijwi rirenga ati databuja Yesu mwana w'Imana isumba byose, nkurahije Imana ntunyike urupfu n'agashinyaguro. Ngo Yesu aravuga ngo muri iki, muri ibiki mwebwe, turi abadayimoni, muri bangahe? 6000. Aravuga ati murifuza iki? Ati turashaka ko utwemerera ntutwice, saa ntiragera tugehe mu nyanja. Abwira ati muce mu ngurube mbone mugenda. Bari abadayimoni bari bava muri wa muntu bajya mu ngurube, bajya mu nyanja. Bivuga iki? Nubona subiremo ufite ibibazo n'ingorane, n'umuraba byisukasuka ku buzima bwawe, uzahita umenya ko ukwiye kubicecekesha no gutuza no kwizera, kuko hakurya yabyo haba hari akazi. Hari akana kamwe nazanye mu bana mfite abana batandatu, mfite abahungu batanu n'umukobwa umwe. Sinzi niba uwo mwana yakiri hano. Obedi, waba ugihari? Yasohotse. Haguruka. Uriya ni umwana wanjye wa gatatu, niwicarire. Kariya kana kararwaye, kararwara tuberwa indwara karwaye. Noneho ndavuga uyu mwana urwaye gutya, uyu muraba ufashe uyu mwana, hari ibintu Imana izamukoresha bidasanzwe. Mbira mama we karakariro, ndumva papa Gihoza arabizi, yarariraga umwana akarira nijoro, umwana akarira mu gitondo. Ndavuga nti umva, uyu mwana azavamo umuntu udasanzwe. Iyi miyaga n'iyi miraba ni bituma twibwira yuko nta gihari inyuma ye. Igihe kiragera Uwiteka arahaza kuza umuntu witwa Obedi, ni umusaza wo mu Gatsata. Araza arambwira ati akana kari hehe? Nti ngaka kari hano. Aragasengera gahita gakira. Niba ari umwana ngira mu rugo, ugeze mu rugo ni umudiyakoni uzwi. Iyo umuntu abuze ikintu mu rugo arakubaza ati mbwira gusa ahantu wari uri, kakigushakira. Niba utaye amafaranga mu nzira avuga ati mbwira ahantu wanyuze, kajya kuyashaka. Nukomeza. Ariko yararwaye, yararembye, yarapfuye, ariko uwo muraba wari umuhitanye, nkabona ko inyuma ye hari igihe abademoni bazamutinya. Unubona urwaje umwana, ukona abana bakunaniye, tukabavume, tukababwire nabi, haba hari imbaraga ziri kubahiga, ariko inyuma yabo hari ikintu Imana izabakoresha. Mwabonye hano abantu bari gushima Imana, Papa Sara n'umuryango we. Ushobora kubona abana bahagaze kuriya bambaye ukagira ngo baraye bavuye mu ijuru, ni koma nivuye mu ijuru. Buriya baciye mu buzima bw'umuraba, ukiheba ukabona ko bicitse pe, ukavuga uti birarangiye. Imana ikavuga ati ndi kumwe nawe. Hari igihe muri iyi nzira ugenda ahantu ntubone ibikurikira, hari icyo bita next step, ntubone intambwe ikurikira. Hari igihe umuntu ajya yibaza niba ejo buzacya, kuri iki kibazo ufite kose ejo buzacya, ugateranya ugakuramo igisubizo ngo sinzabaho. Dayimoni ikakubwira ngo ntabwo uzabaho. Nyamara hari indirimbo umuririmbyi yaririmbye, yaravuze ngo mu mwijima wo mu nzira hari igihe atabona. Mu mwijima wo mu nzira twizeri, hasigaye umwanya muto izuba. Isi rero isi ni bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo Muri mwebwe ninde waciye ahantu akabona ko nyuma y'uwo munsi atazabaho? Ntimuhari. Ukarwara ukahita uvuga uti igisubizo ni ukuzapfa, none ukabura hari. Mama Biri ndumva bizi. Mama Biri kuba wicaye hano n'abana bawe, uriremera na Papa Biri n'abakobwa bawe mwicaye hano, nyuma y'ibyo muganga yanditse ku buzima bwawe. Uriya mubyeyi mwabonye nuko atababwiye, yageze ahantu nyine nuko nta kundi. Hari nibanga buriya mutazi, yaje gusezerana kugira ngo nibura azajye mu ijuru yarasezeranye. Be barabanye batarasezeranye n'umutware, niho baza gukizwa nyine, aravuga ati ngo nzapfe ntarasezeranye, kamaze nke muri byanjye byose nzatahe neza. Aza gusezerana hano ngo azigire mu ijuru amahoro. Imana ikamubwira ati uzabaho, uzabaho. Uzi ko tubaho none nturiho se? Nyuma ya bya bindi, nyuma y'umuraba n'umuyaga, Imana ibishaka kuzicara mu gisharagati ufite abakwe. Hari igihe umugabo n'umugore bagirana amakimbirane, hakaza induru mu rugo, ukumva ijwi rivuga ngo mutandukane, ikijwi cya dayimoni ngo mutandukane. Haka Imana ikavuga ngo ndi kumwe nawe. Iyo Imana ibona uzicarana n'abana bawe n'umugabo wawe mwicaye mu gisharagati mukora ubukwe, Satani araza agateza umuraba mu rugo ngo mutazagera kuri uwo munsi mukuru. Bamwe muri mwebwe mufite umuraba mu rugo, mwibuke yuko imbere yanyu hari n'ibirori by'ubukwe ku bana banyu. Mushaka mwakwihangana rero. Ndashaka kubabwira ko hari igihe ubona bikomeye, ubonye ko bicitse pe, ukabona birarangiye. Ndashaka kumenyesha ko iyo ari Imana yavuganye nawe, Umuraba n'umuyaga bikisuka mu buzima bwawe, ujye uhita umenya ko utaza gupfa. Imana ibigira ngo ikubwire ngo ndi kumwe nawe. Yesu abwira umuraba ngo ceceka. Bimaze guceceka rero, bimaze gutuza, baragenda ngo Yesu barambuka. Bageze hakurya bahura n'ibidayimoni 500, ibidayimoni 6000. Iyo rero wanesheje umuraba wo mu bwato, ibi kankubwire, ibintu uri kurwana nabyo nushobora kubona bitaguhitanye. Ni ukuri, ibintu urwana nabyo, byaba ibyo mu mwuka, byaba ibyo mu mubiri, byaba ibyo mu bugingo, nibitakwica ukabona urenze kino gihe, ejo hawe hazaza uzahagarara abadayimoni bajye bavuga ngo twemerere twijyane utarasenga. Hari igihe uhura n'ingorane ukiheba, ariko imbere yawe Imana ishaka yuko abadayimoni bazapfukama mu izina rya, ugahamagara mu izina rya Yesu, abadayimoni bagahagarara. Yesu ageze imbere y'abadayimoni, iyo umaze kurenga umuraba rero, iyo umuraba wacecetse n'ituze, iyo ugeze imbere y'abazimu ntusenga, bipfa kukubona gusa. Iyo wanesheje ibikwirukankaho, sinzi ikiri kukwirukankaho, ibintu bikwirukankaho iyo bitaguhitanye, ukabona uwo muraba uracecetse mu bwato, ujya kubona ukabona wagira imbere y'abadayimoni bakavuga ati turijyana mu ngurube, turimanukiye. Kubera iki? Wanesheje ibya mbere. Abahetsi muri guhura n'iki? Muraba mu bahetse, wa muraba uracyabamo, murukaba muraba mwinshi mu bahetse, wa muraba uracyahaba. Umuraba ujya ushira ukibaza niba waranahabaga. ADEPR igihe kizagera umuraba muri kumva n'amakuru mwumva, ibinyamakuru bihindure, nibirangiza abantu bose bitaba ADEPR, kubera uburyohe buzaza mu itorero ryacu, kubera urukundo n'umukabera bizaza. Ndashaka gusoza mbabwira ngo ibyo unyuramo uyu munsi rwana nabyo, uneshe, ukomere, wibuke ko nyiri itorero muri kumwe. Imbere yawe hari ibindi Imana izakora utagombye kuruha. Senga ya none gusa, gusenga ya kino gihe, gusenga yo muri iyi minsi, ariko nyuma y'uyu munsi Imana hari izacikesha. Ndashaka kubasengera Imana. Amena. Ndashaka ko dusenga. Kamabaze ikibazo. Ikibazo kiri hehe? Kiri hakurya y'inyanja cyangwa kiri hagati mu nyanja? Kiri hehe ikibazo muri iyi nkuru ya Yesu? Ikibazo kiri hehe? Ni hehe usabwa gukomera? Ni hehe usabwa kwizera? Ni hehe? Si hano hagati? Ni none. Ni none. Njye nahuye n'umuraba wa wundi ugahungabana kagira ngo birarangiye. Nigeze uyu mujyi inzara indiramo, kandi naravuganye n'Imana. Imana yarambwiye ngo tugende i Kigali. Ndaza nasenze itatu, mbona itike, mbona umuntu arantegeye aranzana. Nzanye ngo navuganye nayo, irankubita, ariko inzara indira muri iki gihugu. Ndavuga ndatashye, nsanga mwarimu Odeta. Ndavuga nti mwarimu Odeta rero mwarimu wanjye, ndagiye. Ugiye he? Nsubiye iwacu. Habaye iki? Ntiranyishe. Wavuganye n'Imana, twaravuganye, ariko ntabwo iri gukemura ibibazo vuba. Iranyishe ndagiye. Arambwira ngo hari ijwi ryayo ugira. Nti ntabwo ari ijwi gusa, mfite n'akaye agasuku irimo amasezerano, ariko mfanye inzara n'amasezerano. Arambwira ati ntukigiye, guma hamwe, komera. Ubu se koko ubu ndacyapfuye? Oya, niba nzanapfa sinzapfa ko gufata icyo gihe. Niyo napfa sinabura abanshingura. Mu kibazo nifite gikomeye ni ukuzibaza bazanshingura, kuko mu kibazo twari dufite abantu bavuga mu ntara tugera hano i Kigali, kwibazaga nimfa nizuzanshyingura. Iyo twabonaga umuntu arembye mu bahungu twazanye, tukabona ararembye yenda gupfa, twaramutegeraga tukabasha kwicara tumutegere agwe iwacu, kuko baracukura mu rutoki bagashyiramo bikarangira. Ariko inahanga imodoka ngimbaho, tugategera umuntu akagenda kare, ko twabonaga kumushyingura bizatugora. Twategeye umuhungu witwa Mbembe wo kwa Berena, tubonye arwaye tuti aho kugira ngo umuntu azatugore tukamujyana. Ndikwa tuza abantu bahano, twarabakuyakuya tutazi abantu. Rimwe nagiye kwigisha muri Nibature, sanga witwa Zakayo, namubwira nti akufite ijambo rimfasha. Arambwira rero ati iragufasha ibyo, ariko rero kamaze nyo kwereka umushumba Karurange Edouard, nkubwire kuri umwana wacu nagakumba nasaba gasani, tubabwire kuri umwana wacu baguha akanya. Baranjyanye mu gitondo Nyabisindu, bati uyu mwana rero ni umwana wacu, ariko wareba ukuntu umeze ko nenda gupfa. Ese uyu mwana ni umwana wanyu? Ati ni umurokore, ni ukuri umwana wacu, timuzamuhe asuhuzeho mu gitondo, nuko nsuhuzaho. Bucye njya gusaba akazi hano haruguru ku isoko aho ryahoze, witwa muri Baturi twa Zakariya. Hari umuntu akoraga hano haruguru afite iduka, umuntu arambwira ati ngiye gusaba ubuzamu ujye urarira ku iduka hano haruguru isoko ryahoze. Arantwara, narahombanye, inzara ingaragaraho. Murabona ko ubu meze nkaho ntajya ndya, meze nkaho nenda gupfa. Murabona ko ubundi mese njya pasiteri nge ntabyo mfite. Pasiteri agomba kuba afite ukuntu hano imbere bimeze ukuntu. Rimwe ndajyanye na papa Biri, uriya pare wanjye, twajyanye mu Buholandi kwigisha abantu miye n'umuvugabutumwa mbese mu giterane. Papa Biri yarantwara mu modoka ye, ndi nambara agakote, ndiyegeranya na Bibiliya, turajyana. Tuhageze barebye nge nawe baravuga ati ko biri kose uyu umupasiteri. Sinkubeshyera, mama Biri yari ahari, baramufata bamujyana imbere, baravuga ati mushumba, baramuterura uriya papa Biri, dore nguyu ari hano, baramuterura bamushyira ku ntebe aticara hano, na Bibiliya baramutwaza. Noneho ngewe nanjye ngashaka kugira ngo negerayo, nta karita mfite, nta kimenyetso, nta ruhara, nta nda, nta mvi, mbese muri kintu mbereka ntinyamara nanjye ntinyamara. Baranjyana inyuma, barambati wowe wicara hari inyuma. Noneho rero papa Biri ari hano, arabwa atari kuriya muntu nazanye niwe mupasiteri. Ati niwe mupasiteri, ati twarebye ukuntu ameze tumujyana inyuma. Hari igihe batureba nuko tungana n'ibiro byacu, bati najye hariya hirya, kandi bantumiye, bari bantumiye aribo banjyanye, ariko barebye tayi baravuga ati genda. Njya gusaba akazi hano haruguru rero, njya ugasabayo umugabo witwa Zakayo, niwe Zakayo, arandeba aravuga ngo uyu mwana ntiyiba. Urubuhamya bari kuntangira ni inyangamugayo, yakurindira ibintu akajya ku ibaraza ryawe akakurindira ibintu. Umuntu arandeba ukuntu umeze hano harahumbanye, ati ko murameze nk'umuntu wiba. Ati ntabwo wiba sha, rwose ntabwo niba, ni ukuri ntabwo niba, ntabwo njya niba. Kandi nta hanzi, yarebye gusa uko umuntu ameze, batagomba kuba yiba tu, tagomba kuba yiba, nta kindi gihari. Hari igihe umuntu akureba akavuga ko wiba kandi utiba. Hari igihe bakwita umurozi, bakakureba ati uyu muntu ni umurozi ukuntu asa, kandi ari inzara yakumennye amaso, bati ni umurozi. Dofi uraho, uyu Dofina ni mushiki wanjye arabizi. Nabuze inkwano mama wiwe arambwira ati ngiye kuguha amafaranga nkugurize uzapfa kutanyambura. Nti ntabwo nzakwambura, nti njyewe sinambura uretse ko nyene njye ariko inyangamugayo. Mama wa Dofina ampa inkwano y'150,000, ntinzayaguha, sinzapfa ntayabonye. Naramwishyuye, ndumva narabishyuye n'ukuri, narabayabahaye. Urumva rero ubwo uwo muraba w'ubukene wagira ngo nishingire, kubera yuko niba nta nkwano nta kazi ugira uri gukora ubukwe bw'iki. Ndavuga nti rero nubwo ndi umutindi nzaca mu rusengero, nibashaka bagurisha kandi y'umutobe nicaremo, ariko nkora ubukwe bwa gikirisitu. Ubu se binyanditse ku mutwe. Papa Gihozo uhagaze hariya, uriya mugabo uhagaze hariya wambaye umudiyakoni, ubukwe bwe twafashe twaguze umutobe ku Murindi, twoza amacupa ya fanta dushyiramo umutobe, tuwita fanta, tuti wa mutobe we uri fanta. None ubu nta parika hano n'imodoka yiwe ari hariya, iyo mitobe imuri mu bitugu. Kambabwiye, hari igihe duca mu buzima, nima nkomeza abantu muri hano mu kintu muzirinda, ntimuziteranye n'Imana, ntimuziteranye n'iki, n'Imana. Kubera ko uretse n'ubu buzima bwa hano muri Remera, nyuma y'ubu buzima hariho n'ijuru. Imana yadusezeranyije ubugingo. Niyo mpamvu rongera ngo mbabwire ngo umuraba mucamo uko witwa n'amazina yawe, waba uri umuraba uri mu rugo rwawe, umuraba uri mu bana, umuraba uri mu kazi, umenye niba Imana muri kumwe. Umunsi w'igitondo kimwe ijuru rizavuga ngo ceceka, byose bizatuza. Hakurya ya Yorodani rero abadayimoni bazagenda bava mu nzira bijyana. Hari urwego ugeramo ukaba utagisaba umwanya wo kwigisha, warajya gumandiya umwanya wo kwigisha. Nigeze nsaba kwigisha ahantu hamwe, barambwira ngo nzandike mu gakayi ibyo nza kwigisha, kandi hano umupasiteri namubwiye nti ndumva ijambo ryo ku cyumweru narishobora, nimvuye muri nibature ntangiye kubimenyera no mu rubyiruko. Pasiteri arambwira ati urashaka ku cyumweru? Ati ufite ikote? Nzarishaka. Hari amakote ya 800 bajyaga bagendana hano ku rutugu, ngura umwana undi iryo kote, ikote ntirisa na karavate, ntirisa n'ishati, nta na kimwe gisa n'ikindi. Njye bambwiye karavate gusa n'ikote, ngura ibyo mbonye bidasa ntacyo bimbwiye. Tifata agakayi kagasuku, ndandika ibyo nziyigisha. Arambwira ati numva wabishobora, ariko se ko bidasa ibyo bintu wambaye, ariko nibyo mbasha kubona. Kamabwire, hari igihe umuntu yambara incurikirane, kamara incurikirane, kandi uri umuntu w'Imana, Imana ikuzi izina amazina yawe inakukomeza. Ibigira ngo wihanganire mu bukene, wihanganire mu bigeragezo, wihanganire mu magambo, igihe kiba kiri buzagere ibyo byose bikaza ku buntu bw'iki. bw'Imana. Ko nshaka ko dusenga, ngiye gusengera abantu bari mu muraba. Ugomba kuba ari umuntu Imana yazanye hano, umuraba wenda guhitana. Hagomba kuba ari umugore uri muri iri teraniro wenda kuva mu rugo kubera ibigeragezo byinshi bigenda kumwica, akaba yavuga ati naruvamo ndagiye. Abajyanama bawe niko bakubwiye ngo genda, ndumva nkugira inama, ubwo waje gusenga ntusenye urugo, nubwo bimeze kwa kundi kose, ijuru rigiye kuza rivuge ngo ceceka bituze bizemera. Niba ufite abana bagoranye, abo bana ubona barimo umugisha ukomeye, dayimoni iri kubarwanya, ariko abo bana bazakura, bazabamo abagabo, bazabamo abagore, bazubaka ingo. Komera, ntubavume, ntubatuke, kuko hari icyo Imana ishaka mu muraba mwinshi wo mu muryango. Imana ibakomeze. Ushobora kuba uri muri bizinesi yanga, bizinesi yakunanira, ukabona biri kwivuruguta, birimo byanga, hari igihe kigera bigafata. Mama Sara uri hano mubonye ahagaze hano, muzi ko ari umukire, niko mumwita, aba ku musatsi wa essence, ariko siho yabanje. Mama Sara wazabahaye ubuhamya ahantu wanyuze, buriya acuruje ibintu byinshi, abana barabizi, agacuruza iki kikanga, akajya sitasiyo kikanga, akajya mu makarita bikanga, akajya igihe cyagera ikavuga ngo mwana wanjye ntuzavemo, guma hano ndi kumwe nawe. Igera igihe igaturisha umuraba aho ukorera. Namuzi ko Imana iturisha ibibazo aho mukorera, nyamara Imana ifite gahunda ku buzima bwanyu. Uzi ko uyu unarwara ukumva uri bupfe, ijuru rikavuga ngo ntupfa, ufite indwara, ufite n'ibyangombwa, muganga yanditse ngo ntabwo wakirira ngo muri Afurika, ngo cyese ugiye mu Buhinde, mu Buhinde ukabura ukugerayo. Imana ikabwira indwara ngo wandwara we ceceka, indwara igakirira i Kigali. Imana igikora ibintu yitaguhaye itike ikugeza iyo ngiyo bakuvure, naho irahakuvurira. Dufite Imana icekesha umuraba wo mu buzima bw'uburwayi. Ko numva twagusengera, ko mbona twagusengera, ko mbona umuraba ukumereye nabi, ko ufite ibyemezo bibi wafashe, nyamara twasenga. Ngiye gusengera umuntu wese uhagaze mu muraba utazi ikizakurikira. Pastor Gatanaza araza ayobore gahunda yo gusengera abantu bafite umuraba wo mu bugingo. Ibyaha biza bikisuka ku buzima bwawe. Hari igihe ugira ubuzima bw'ibyaha, ibyaha bikwizirikaho. Ninde waguye ni wowe, ninde wakomeye ni wowe, ariko Yesu acecekesha irari ry'ibyaha, nabyo birashoboka. Araza gusengera abantu basubiye inyuma, baguye kubera mu muraba n'ibigeragezo, bakishora mu byaha. Hari abatazi Yesu, hakaba n'abaguye. Pastor Gatanaza arabasengera. Ngiye gusengera abantu bari mu muraba. Hari n'igihe umugira umuraba wo ku ishuri, ndumva ubizi wajya gumfasha, tubizi ko ajya gumfasha. Hari ufite umunyeshuri ajya gumfasha, ninde umuzi se? Byananiye, yagiraga amahane, niwe chef de wa groupe yacu. Ngewe nkaba ndi umuntu ndi mu masengesho, wakazakozwe ntabyo nzi. Tubona se ko wa muraba w'amashuri wo muri kiye warangiye, uzi ko ngubu ndi umuntu ukomeye, niga amashuri international, ariko uzi ko ndi umuntu udasanzwe, umuntu wigana n'abanyamerika ibihugu 70, nkicaramo nanjye idarapo ry'u Rwanda rikaba rizamuye ku ishuri. Uzi ko tuzamura amadarapo, ariko buri gihugu gifite idarapo iry'u Rwanda, nanjye bararizamuye. Hari igihe dusengera rero, dusengera ibihugu, noneho bakavuga ngo igihugu gifata, umuntu afata idarapo namara kurifata ngo basenge, bakavuga ngo abavuye mu Rwanda, ninde se wundi wavayo uretse ngewe? Ko ari kuri, ninde se wundi wavayo hantu? Ninde se wundi wavayo? Ninde? Nkareba umunyarwanda nkamubura, ngafata idarapo ry'u Rwanda, nibazarikoraho ndikuye kwande, nkarifataho. Bose bagahaguruka bakavuga ati Musenyeri Uwambaje Emmanuel hagarariye u Rwanda. Ngahagarara ku idarapo nyuma y'umuraba, nyuma y'inzara, nyuma y'uburwayi, nyuma y'agatsata, nyuma ya Nyarugenge, nyuma ya Kamashashi, nyuma y'imvura, ugahagarara ku idarapo. Nkarihagararaho ibihugu 70 bigahaguruka, bikaririmba, bigasenga. Nkavuga ngo nyamara nyuma y'umuraba abademoni bajya bacicika. Ko numva nagusengera, haguruka tugusengera Imana. Sinzi ikintu kibazo ufite, ntabwo ngizi, haguruka tusenge. Ugize neza guhaguruka kandi wizere. Ntabwo nzi impamvu Imana yakuzanye muri aya materaniro, ntabwo nzi ibyemezo wafashe muri iyi minsi. Icyo nzi cyo ni ibyemezo byo kwiheba, kuko wibaza niba Yesu mukiri kumwe. Niyo ugiye gusenga aravuga ngo ndahari, ariko ntabwo ubyemera. Ni ukuri Yesu ari kumwe nawe. Uwo muraba ubona muri aya masengesho ya kino cyumweru, iri teraniro turimo, ndagira ngo witegure. Nyiri torero turi kumwe hano, ntabwo hano ntabwo hari abantu gusa, hano ntabwo turi Remera ngo mubona pasiteri n'abadiyakona protocole, hari na nyiri torero ari kumwe natwe. Ubu bwato rero uryamyemo Yesu arahari, kandi nubwo asa nk'udakora, ariko agiye guhaguruka abwira umuraba ngo uceceka. Urarwaye, ndabizi ufite uburwayi, ufite n'ibintu banditse ku byangombwa muganga yakwanditseho, avuga ko uzapfa, nyamara Imana ikavuga ngo uzabaho. Birahura gute ibyo muganga yanditse n'ibyo Imana yavuze? Hari ibintu Imana yakubwiye n'ibyo Satani avuga. Turafata ibyande tureke ibyande. Ndashaka gusenga, numva imbaraga zo gusenga, ndumva iteraniro riri mu Imana, ndumva Imana iri mu kazi, ndumva Imana iri mu kazi. Imana iza aho utaha, Imana iza aho wirirwa, Imana iza aho urara, Imana izi ibyo utabwiye abandi, Imana izi ibyo mu ibanga ry'umutima wawe, Imana ibyo wabuze uko wabwira umugabo wawe kuko ubona ntabyumva, kutabwira umugore wawe, abana babuze uko wabwira ababyeyi, ibyo utabona uwo uhamagara. Kankubwire ngo nyiri itorero ari muri ubu bwato, ubuzima bwawe Yesu abuhagazemo, kandi aje kukubwira ngo komera mwana wanjye ndi kumwe nawe. Nyemerera wizere bikubere uko wizeye. Kadusenge, izere ko Yesu ahari, ntabwo uzapfa n'ukuri, ntabwo upfa, natwe turacyahari, tuba twarapfuye none turiho. Aba bantu bashinye Imana bariho, kandi Imana iravuze ngo irakomeje. Nyemerera dusenge, izere, nyemerera wizere, zamura kwizera kwawe, gira vuba, bwira Yesu uti ni ukuri ubwo hari singipfuye, ubwo Imana ihari ntacyo kibaye, Imana iri kumwe natwe. Tuba twararangiye hacu haba haribagiranye, tuba twari uko umwanzi yifuza, tuba twarandagaye, tuba twarasebye. Umwami aravuga ngo siko bizaba kuba mwizera, ntawe uzahubwa n'isoni. Nyemerera uzamure kwizera kwawe. Mana yacu, Mana y'ubutware, Mana y'ubushobozi, aba ni abana bawe wararitse ngo baze gusenga muri amateraniro, nyamara nubwo baje hari umuraba, hari umuyaga, hari ishuheri byusuka ku buzima bwabo, bagashidikanya niba uhari cyangwa udahari. Hari n'igihe amajwi ya bene wabo ababwira ngo iyo Mana musenge bakwande, ngo iyo Mana mukorere ibaheye. Ariko uyu mwanya hari itangazo rikomeye rivuye kuri nyiri itorero rivuga ngo siko bizaba kuba mwiringira, ntawe uzakorwa n'isoni. Dushingiye ku mbaraga zawe, dushingiye ku buhamya bw'ibyo twabonye, ducecekesheje umuraba n'umuyaga biri muri iyi miryango, ducecekesheje umuraba n'umuyaga biri muri izi ngo, ducecekesheje imiraba n'imiyaga biri mu bana bacu twabyaye, ducecekesheje umuraba n'umuyaga biri muri business dukora, mu izina rya Yesu. Yewe wandwara we wagishakwe we, yewe wandwara we, indwara itumba muganga, indwara yoberanye, indwara itagira umuti, indwara bahaye imiti ntiyemere, n'icyuma ntikiyibone, nyamara nyirayo ari kubabara. Ndirukana imbaraga z'uburibwe muri amateraniro, ndananiza amarembo y'ikuzimu, ndakubita sokora ku mwanzi. Ibyo abantu barenze, ibyo abanyuze hejuru, ibyo mu miryango no mu bisekuruza, turabinaniza mu izina rya Yesu. Muri amateraniro hano i Remera tugira ngo abantu b'Imana haboneka ijwi rivuga ngo biracecetse, bituze mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Wa muraba we, wa muyaga we wita iki? Wa musozi we ubaye ikibaya imbere ya Zerubabeli umugaragu w'Imana. Imana itembesheje amazi mu kidaturwa, iyo niyo Mana yaduhamagaye, imenaguye inzugi z'ibyuma n'ibindizo byazo. Iyo niyo Mana itanga amazi mu butayu, ni Imana yambutse abantu ahantu hadashoboka, imenagura ibitare bigahinduka umusenyi. Iyo niyo Mana ya hano i Remera iri kumwe natwe. Ngushimiye uyu mubyeyi ukomeje, ngushimiye umubyeyi mugiye kujyana mu rugo, ngushimiye ibyemeza ahinduye, imigambi ye yarafashe arayiretse, aguhara kubwiye ngo ngwino ukekeshe umuraba mu rugo rwanjye. Ngushimiye uyu mugabo Mana, ingamba afatiye muri amateraniro, ngushimiye umukobwa n'uyu musore, ngushimiye ibyemeza afashe byo kwemerera Imana ikamucyahira umuyaga n'umuraba. Urakoze Mana, niwakira amashyi n'umuntu n'ibyawe mu izina rya Yesu, gira neza. Amena, amena.